Kristo Yezu akozwe bakunzi bacu bakunzi ba Neto Lax TV, mbahaye ikaze muri stade y'akarere ka Rusizi. Ntabwo ari impamvu z'imikino, ahubwo ni impamvu yo kurikirana umuhango w'iyimikwa cyangwa se guhabwa ubwepiskopi kuri Musenyeri mushya Edouard, Musenyeri wa Diocese ya Cyangugu. N'umuhango wabera muri stade y'akarere ka Rusizi mu murenge wa Kamembe muri akarere nyine. Ni umuhango witabiriwe na bamwe mu bayobozi bakuru ku rwego rw'igihugu, by'umwihariko bwana minisita muri Minaroke cyangwa se minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney, ndetse n'umukuru w'intara y'Uburengerazuba no kuvuga gavana Habitegeko François, kimwe n'abandi bayobozi batandukanye bo mu karere ka Rusizi, kimwe n'utundi turere tw'intara y'Uburengerazuba. Reka mbararekere kubana natwe muri iyi gahunda iza kurangirana nuko nyine araba amaze guhabwa ubwepiskopi. Naho nge ndi Lucky Van Rukundo. Umunsi ukomeye, umunsi w'ibyishimo kuri Diocese ya Cyangugu, umunsi w'ibyishimo muri Kiliziya yose. Ndagira ngo mbere yo gutangira gutura iki gitambo cy'Ukaristiya nyirizina, tubanze dusuhuze abepiskopi bacu bagiye kudutura iki gitambo, kandi bagaha umurimo w'ubwepiskopi Padiri Edouard Sinayobye, uri bugirwe umushumba wa Diocese ya Cyangugu uyu munsi. Hamwe rero n'abatugendereye bose, nagira ngo basangwa mumfashe muntize ikiganza, tubanze twishimire kandi dusuhuze ababyeyi bacu bagiye kutuyoborera iki gitambo. Turasuhuza by'umwihariko intumwa ya Papa mu Rwanda, tunayisaba ko muri aka kanya yatugezaho ijambo yo kudusuhuza yatugeneye. Monseigneur Nonce Apostolique, je vous invite à venir saluer cette assemblée. Éminence, Monsieur le cardinal Antoine Kambanda, archevêque métropolite de Kigali, l'honorable ministre de Minaloc, Jean-Vianney Gatabazi, Excellence Monseigneur Philippe Rukamba, évêque de Butare et président de la conférence épiscopale du Rwanda, Excellence Monseigneur Célestin Hakizimana, évêque du Congo, administrateur apostolique de Cyangugu, chers confrères dans l'épiscopat, distingués représentants des autorités politiques, civiles et militaires, révérends prêtres, religieux, religieuses, chers frères et sœurs dans le Christ. Kristo Yezu akuzwe. C'est avec grande joie que j'adresse mes salutations aux honorables confrères dans l'épiscopat, aux très chers confrères dans le sacerdoce, aux religieux, religieuses, et à vous tous, chers pères et sœurs qui étaient venus ici pour cette célébration
liturgique solennelle au cours de laquelle vous serez témoins du rite et de la consécration épiscopale de son Excellence Monseigneur Édouard Sinayobié, nommé par le pape François le 6 février dernier en tant que nouvel évêque de Cyangugu. Au début de ce message tout enfant, mes vives félicitations et mes meilleurs vœux au nouvel évêque. Permettez-moi d'exprimer un grand merci bien spécial à son Excellence Monseigneur Célestin et pour le gouvernement du diocèse de Cyangugu. Je vous souhaite un très cordial et très bon accueil comme un vrai père et pasteur de la part de frères religieux, religieuses et de fidèles laïcs. Je confie au Seigneur, par l'intercession de la Mère du Verbe, Nina Jambo de Kibero, nos prières ferventes afin que le Seigneur vous garde toujours dans son amour. Nyagasani Bache Umugisha, Abarinde Ikili, Kanti Abakeleze, Buri Monsi. Nyuma yo kuramutsa abateraniye hano, nyiricyubahiro intumwa ya Papa mu Rwanda yagize ati kuri njye ni ibyishimo bikomeye kuramutsa abanyiricyubahiro b'Episkopi, abasaserdoti, abihaye Imana, namwe mwese abavandimwe mwitabiriye ibirori bitagatifu biri buberemo imihango y'ishyirwaho rya nyiricyubahiro Musenyeri Edouard Sinayobiye watowe na Papa Francisco tariki ya 6 Gashyantare ngo abe umwepiskopi mushya wa Cyangugu. Yifurije Musenyeri mushya ishyano n'ihirwe mu butumwa yahawe, aboneraho no gushimira byimazeyo nyiricyubahiro Musenyeri Celestin Hakizimana, umwepiskopi wa Gikongoro n'umuyobozi wa diyoseze ya Cyangugu, uburyo yitangiye kuyobora iyi diyoseze mu myaka 3 ishize nyuma y'urupfu rwa nyiricyubahiro Musenyeri Yohani Damascene Bimenyimana, twibukana icyubahiro n'urukundo. Yagize inama agira Musenyeri Edouard Sinayobiye mu izina rya Papa zamufasha kuyobora iyi diyoseze nziza ya Cyangugu. Yagize ati jya uhora witwa ko watowe na Nyagasani kandi ko watowe mu bantu b'iki gihugu cyahuye n'akaga gakomeye. Ntuzibagirwe na rimwe imizi y'ubuzima bwawe, ko watorewe abantu kandi ko watowe kugira ngo utunganye iby'Imana. Nibyo Papa Francisco avuga igihe agira ati ubwepiskopi bubereyeho gufasha abantu, ntabwo ari icyubahiro, kuko ku mwepiskopi gifite agaciro ari ukwitanga aho gutegeka. Ni nabyo Nyagasani Yezu atubwira ati umukuru muri mwe nahinduka umugaragu w'abandi. Ibyo bishatse kuvuga ko umwepiskopi ari umugaragu, umushumba, umubyeyi, umuvandimwe, ntagomba kuba umucanshuro. Indi nama amugira niyo mu ibaruwa ya 2 Pawulo Mutagatifu Timote umutwe wa 4 umurongo wa 2 agira ati amamaza ijambo, uryigisha igihe n'imburagihe, wumvisha ingingo, utote, ushishikaze, mu bwihangane butarambirwa, uharanira kujijura. Yakomeje agira ati ntuzibagirwe na rimwe ko umurimo wa mbere w'umwepiskopi ari isengesho. Habaye umwepiskopi udasenga yaba ari umucanshuro udafite impumuro y'izo aragiye. Kubw'isengesho n'igitambo uturira imbaga, uzagira ku busendere bw'ubutungane bwa Kristo kandi ugire n'ubukungu bw'ingabire z'Imana. Kiliziya ya Cyangugu ushinzwe uzayire umushumba w'indahemuka n'umugabuzi w'amabanga ya Kristo. Uzahore ukurikiza urugero rw'umushumba mwiza, umenya intama ze nazo zikamumenya. Ntuzatinye rero gutanga ubuzima bwawe. Ni ngombwa cyane kuba hafi y'ubucyo bw'Imana uragije. Uzakunde kibyeyi abo bose umushumba mwiza gushinze. Mbere na mbere abasaserdoti
abadiyakoni, abiyeguriye Imana n'abo muzafatanya bose. Uzegera abapadiri bawe cyane cyane igihe bazaba bagukeneye n'igihe bari mu ngorane, bazakubone batagombye kunyura inzira ziziguye. Nanone kandi uzegera abakene, abaciye bugufi, abadafite kirengera n'abandi bose bakeneye kwakirirwa no gufashwa. Uzashishikarize abakristo kugira uruhare ku butumwa bwa Kiliziya kandi uzabatega amatwi ubyitayeho. Mu gusoza, intumwa ya Papa mu Rwanda yongeye ati yite ku by'umwihariko no ku bandi bose batuye muri diyosezi yawe kuko nabo ubashinzwe. Ujye wibuka ko muri Kiliziya Gatolika ihujwe n'isano y'urukundo wunze ubumwe n'urugaga rw'abepiskopi, bityo rero ugirire ishyaka za Kiliziya zose, ubangukirwe no gutabara izigukeneye cyane, wite ku buryo bwose ububere umushumba. Intumwa ya Papa mu Rwanda yasabye umuryango w'Imana kwakirana ishimwe Musenyeri Edouard ugiye gushyirwa mu rwego rw'abepiskopi. Yasoje ijambo rye amusezeranya kumuba hafi mu kuyobora diyosezi ya Cyangugu. Yamuragije ubuvunyi buhoraho bwa Bikira Mariya, umwamikazi wa Kibeho, nyina wa Jambo. Turongera gusaba umuyobozi w'igitambo gukomeza kukiyoborera natwe kandi duhagurukiye. Wishakiye ko Edouard Sinayobye umuyoboke wawe w'umupadiri abo mukuru wa Kiliziya yawe y'Icyangugu kuva none, turagusaba rero tukwinginga ngo umuhingame yo kuzasoza uko bikwiye umurimo w'ubwepiskopi agiye guhabwa, maze imbaga y'abayoboke yashinzwe azahora yereka inzira nyakuri abigirishije ijambo rye n'urugero rwe, kandi muri byose ayobowe nawe. Nyagasani Mana yacu, we washatse ko Jambo wawe yigira umuntu by'ukuri akabyarwa na Bikira Mariya, turakwinginze twebwe abahamya ko uwo mucunguzi wacu ari Imana n'umuntu, uduhe gusangira nawe kamere Mana, ku bwa Yezu Kristo nyine umwana wawe n'umwami wacu, Imana mubana mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Tugiye gukurikirana umuhango w'itangwa ry'ubwepiskopi. Dukeneye Roho Mutagatifu kugira ngo tube hafi, kugira ngo tubashe kwinjira neza muri uyu muhango mutagatifu. Umwepiskopi uyobora uyu muhango agiye kuduterera Veni Creator Spiritus, maze natwe duhaguruke twese dufatanye iryo sengesho. Ibikurikiraho murajya mubibwirwa uko umuhango urushaho kujya mbere. Saba rero umwepiskopi aduterera Veni Creator, kandi natwe duhaguruke tumufashe kuririmba isengesho. Veni Creator. Tugiye gukurikirana igice cya mbere cy'uyu muhango kigizwe no kwerekana uwatowe. Turaba duhagaze. Uwatorewe ubwepiskopi agaragiwe n'abapadiri babiri aragana imbere y'umuyobozi w'imihango aho yateguriwe kwicara. Muri uyu muhango urwandiko rwa Papa rugenera uwatorewe gushinga umurimo w'ubwepiskopi rurerekwa inteko y'abajyanama ba diyosezi, kandi rusomerwe ku mugaragaro imbaga y'abitabiriye uyu muhango.
nyuma yabyo rero tumaze gutega amatwi ibikubiyemo turafatanya gushimira Imana. Tugiye gukurikirana uyu muhango utangirwa n'umutambagiro watorewe ubwepiskopi agaragariwe n'abapadiri babiri. Kiliziya ya Cyangugu irabasaba ko Padiri Edouard Sinayobye mu mushinga umurimo w'ubwepiskopi. Ubifitiye se urwandiko rwa Papa rumugenera uwo murimo? Turarufite. Ngaho ni mu rusome. J'ai l'honneur de vous présenter le texte de la bulle pontificale en langue originale, avec laquelle le pape François a nommé son Excellence, Monseigneur Edouard Sinayobye, comme l'évêque ordinaire de Cyangugu. Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei, dilecto figlio Eduardo Sinayobye e clero butarensi, Artenus seminari Niumbensis, rectori nominato episcopo Ciangugensi, salutem et apostolicam benedictionem. Mater Verbi incarnati, che in loco vulgo dicto Cibeho, apparuit ac pie colitur, figuram cuius mundi recordatur credentes, praeteriturum esse. Pastores autem ecclesiae, cohortans ad vitam aeternam ducere fidelis, de quo incessanter soliciti ministerium Petrinum dum genimum sine intermissione curam adhibemus ne communitatibus ecclesialibus gubernium desit sacrorum antistium, congruis virtutibus ac dotibus ornatorum. Proptera animum nostram nunc ad egregiam Ciangugensem intendimus, cui pospium obitum venerabilis fratris Ioanni Damasceni, novum pastorem volumus assignare, tu autem dilecte fili qui necessaris virtutibus, dotibus, pastorali solicitudine, spiritali doctrina prudentia, atque peritia in rebus administrandis, breditus, Christi eiusque ecclesiae dilectionem demonstrans idoneus, nobis videris ad episcopale ministerium suscitiendum. Audito idolo Consiglio Congregationis pro Gentium Evangelizatione nostre apostoliche potestatis et autoritatis plenitudine, quis literis te episcopum Ciangugensem constituimus, debitis datis iuribus congruisque impositis obligationis secundum codicis iuris canonicis normas, ante ordinationem episcopalem quam ubivis extra Romam servatis liturgicis prescriptionibus accipere a catholico episcopo poteris, fidei professio erictivi facienda atque fidelitatis ius iurandum in nostrosque successores dandum, clerum et fidelem populum tuam electionem docetis, quos tibi recipienti ut obsequantur amabiliter cohortam, demum dilecte fili, hoc novum tuum munus beatissime Mariae Virginis
Apostolorum Regina, intercessioni commendamus. Umwepiskopi, umugaragu w'abagaragu b'Imana, ku mwana wanjye nkunda Edouard Sinayobye, umusaseridoti wa Diocese ya Butare, kugeza ubu wari umuyobozi wa seminari ya Nyumba, ukaba waratoreye ko umwepiskopi wa Cyangugu, akira indamutso n'umugisha wa Gishumba. Nyina wa Jambo wigize umuntu yabonekeye Kibeho arahatura bya kibyeyi, yibutsa abemera ko bakwiye guhindura isura y'isi n'abashumba ba Kiliziya bakayobora abemera babaganisha mu bugingo buhoraho. Mu guhindikanywa butaretse n'iryo shyaka, dushishikarira ubutumwa bwa Gishumba duharanira ko ubushe bwa Kiliziya butabura abashumba basendereye ubutungane kandi batatswe n'imico myiza ikwiye. Kubera iyo mpamvu rero, twerekeje umutima wacu ku muryango w'Imana uri mu Diocese ya Cyangugu, nyuma yo gutabaruka k'umuvandimwe wacu wubahwa Yohani Damascene Bimenyimana, nuko tuwugenera umushumba mushya. Ni mu gihe rero wowe mwana wanjye nkunda ugaragarwaho n'imigenzo ngombwa, imico myiza n'ishyaka rya Gishumba, inyigisho z'ubutungane, ubwitonzi ndetse n'ubuhanga mu byo kuyobora, bikagaragaza urukundo ufitiye Kristo na Kiliziya ye. Ibyo byose byatweretse ko ukwiye guhabwa umurimo w'ubwepiskopi. Tumaze rero gutega amatwi ibiro bya Papa bishinzwe iyogezabutumwa ku isi, dushingiye ku bubasha busendereye dufite bwa Gishumba, hamwe n'uru rwandiko tugutoreye ko umwepiskopi wa Cyangugu. Uwo murimo ukajyana n'uburenganzira n'inshingano ziwerekeza bikurikije igitabo cy'amategeko ya Kiliziya. Mbere rero yuko haba ubwepiskopi, uzakirira mu biganza by'umwepiskopi gatolika aho hariho hose hanze ya Roma, hakurikijwe ibiteganywa na liturujia, uzabanza uhamye ukwemera kandi urahirire kuba indahemuka kuri twe n'abazadusimbura. Uzamenyesha abasaseridoti n'imbaga y'abemera ubutorwe bwawe, nabo tukaba tubararikiye kuzakwakirana urukundo. Nuko rero mwana wanjye nkunda, turagije umurimo wawe mushya, ubuvunyi bw'umuhire Mariya umwamikazi w'intumwa, kugira ngo mu gusenga no kwamamaza ibyishimo by'ivanjiri usenderezwe ubutagatifu bwa Kristo. Bikorewe i Roma, i Laterano, ku munsi wa gatandatu w'ukwezi kwa Gashyantare mu mwaka w'2021, mu mwaka wa 8 ndi Papa Francisco. Ni koko umushumba wa Kiliziya Gatolika Papa Francisco arakoze. Tugiye rero gutega amatwi inyigisho yagenewe uwatorewe guhabwa umurimo w'ubwepiskopi. Ni inyigisho yihariye kuri we, ariko ni n'inyigisho kuri twebwe twese. Tuyitega amatwi. Bavandimwe nkunda, nimuzirikane neza intera umuvandimwe wacu agiye gushyirwamo muri Kiliziya. Umwami wacu Yezu Kristo yoherejwe n'Imana Data ngo acungure imbaga ya muntu. Hanyuma nawe yohereza ku isi intumwa ze 12 zimaze gusenderezwa Roho Mutagatifu no guhabwa imbaraga ze, kugira ngo zamamaze hose inkuru nziza, zikoranyirize amahanga yose mu muryango umwe, maze zitagatifuza abantu kandi zibayobore mu nzira igana Imana. Kugira ngo rero uwo murimo ukomeze gukorwa kugeza ku ndunduro y'ibihe, intumwa zitoreye abafasha, zibaha Roho Mutagatifu nk'uko nazo zamuhawe na Kristo,
zibigira zibaramburiraho ibiganza, maze bahabwa batyo isakramento ry'ubusaserdoti bwuzuye. Ni kuri ubwo buryo uruhererekane rw'ubuyobozi muri Kiliziya rwakomeje kubaho, rushingiye ku izungurana ry'abepiskopi uko ibihe bigenda biha ibindi. Bityo umurimo w'umukiza wacu Yezu Kristu ukomeza gukorwa kugeza na n'ubu, kandi ukazagenda wiyongera no mu bihe bizaza. Umwepiskopi ukikijwe n'abapadiri be, mujye mumubonamo Yezu Kristu ubwe, umwami wacu n'umusaserdoti mukuru uhoraho. Ni Kristu ubwe uba ari hagati yanyu, ni ubwe wifashisha umurimo w'umwepiskopi ngo akomeze kwamamaza inkuru nziza no kwihera abamwemera ibyiza bikomoka ku kwemera. Niwe ubwe wifashisha umurimo wa kibyeyi w'umwepiskopi kugira ngo yongere ku mubiri we ingingo nshya kandi azibumbire hamwe. Ni Kristo ubwe wifashisha ubuhanga n'ubwitonzi bw'umwepiskopi kugira ngo mwebwe abiyoborere mu rugendo rwa hano ku isi, abajyana mu ihirwe ridashira ryo mu ijuru. Nuko rero nimwishime munashimira Imana, mwakire neza uyu muvandimwe wacu tugiye natwe kwakira mu rugaga rwacu rw'abepiskopi tumuramburiraho ibiganza. Murajye mumwubaha nk'umugaragu wa Kristu n'umugabuzi w'amabanga y'Imana. Ashinzwe kuba umuhamya w'ivanjiri ikubiyemo ukuri kose no kubafasha guharanira ubutungane. Nimwibuke amagambo Kristo yavuze abwira intumwa ze, ati ubumva ni jye w'abayumva, ubahinyura ni jye w'abahinyuye, kandi uminyuye abahinyuye n'uwantumye. Nawe rero muvandimwe dukunda, wowe witorewe n'Imana, zirikana ko watoranijwe mu bantu kandi ugashyirwaho gufasha abantu mu mubano wabo n'Imana. Ubwepiskopi si icyubahiro, ahubwo ni umurimo umuntu aba ashinzwe gukora. Umwepiskopi rero akaba agomba guharanira mbere na mbere kuba ingirakamaro kurusha kuba umutware. Nk'uko Yezu umwigisha wacu yabitegetse, uwitwa umukuru mu bandi agomba kugenza nk'aho ari we muto, n'umutware akagenza nk'aho ari umugaragu w'abayobora. Jya wamamaza ivanjiri, uyisubiremo igihe n'imburagihe, utote bose, ubashishikaze utarambirwa na rimwe, kandi bitewe n'ishyaka ryo kujijura. Mu masengesho uzajya uvuga no mu gitambo cya misa uzajya uturira umuryango w'abakristu ushinzwe, ujye wihatira kuwurongera ingabire z'amoko menshi zisesekara ku butagatifu buhebuje bwa Kristo. Muri Kiliziya ushinzwe urabe umuyobozi n'umushumba w'indahemuka, ube umugabuzi udahinyuka w'amabanga ya Kristo. Ubwo kandi Imana Data yagutoreye kuyobora umuryango wayo, urajye wibuka iteka urugero rwa Kristo umushumba mwiza, we umenya intama ze nazo zikamumenya, kandi ntazuyaze guhara ubugingo bwe abutangira intama ze. Ab'Imana igushinze bose uzabakunda urwa kibyeyi n'urwa kivandimwe. Mbere na mbere hari abapadiri n'abadiyakoni musangiye umurimo wa Kristo, ariko utibagiwe abakene n'abanyantege nke, abagenzi n'abavamahanga. Urashishikarize abakristo gufatanya nawe umurimo w'iyamamazabutumwa, kandi ntukabure kubatega amatwi ubikuye ku mutima. Ku byerekeye abandi batarashyika mu gikumba kimwe cya Kristo, nabo ujye ubitaho ubutagerura, kuko Nyagasani abagushinze. Muri Kiliziya Gatolika yo yunze ubumwe bushingiye ku gihango cy'urukundo,
ntuzibagirwe na rimwe kuri umwe mu bagize urunana rw'abepiskopi. Kubera iyo mpamvu ntuzahweme kuzirikana za kiliziya zose no kugoboka nta ngingimira izikeneye gufashwa. Uzakenure rero ubushyo bwose Roho Mutagatifu agushinze agira ngo uyobore kiliziya y'Imana. Mu izina ry'Imana Data ugomba kugaragariza isura muri kiliziya, no mu izina ry'umwana wayo Yezu Kristu ugomba gukorera umurimo w'umwigisha w'umusaserdoti n'umushumba, no mu izina rya Roho Mutagatifu we uha ubuzima kiliziya ya Kristu n'imbaraga ze zigatabara intege nke zacu. Muri iyi nyigisho nziza tumaze gutega amatwi harimo ingingo zikomeye twazirikanye. Iya mbere ni uko duhamagarirwa gushimira Imana iduhaye umwepiskopi, kandi tugahamagarirwa kumufasha, kumwishimira no kumushyigikira. Ikindi twumvise ni kamere bwite y'uwo murimo w'ubwepiskopi. Ikindi twumvise ni uko uhawe ubwepiskopi arangiza uwo murimo. Nyuma rero yo gutega amatwi iyo nyigisho hakurikiyeho isezerana ry'uwatowe. Amaze kumva ibyo atorewe, agiye rero kwemerera Nyagasani n'imbaga ashinzwe ko azarangiza uyu murimo mu budahemuka. Kuva kera na kare abakurambere bacu batagatifu bashyizeho umugenzo uteganya ko uwatorewe guhabwa ubwepiskopi abarizwa imbere y'imbaga y'abakristu niba yiyemeje gukomeza ukwemera no kurangiza umurimo agiye gushinga. None rero muvandimwe nkunda, urashaka kuzajya ukorana umurava umurimo twasigiwe n'intumwa, tukaba natwe tugiye kuwuguha tukuramburiraho ibiganza. Urashaka kuzawukora kugeza gupfa ubifashijwemo n'ingabire za Roho Mutagatifu. Ndabishaka. Urashaka kuzajya wigisha ivanjiri ya Kristu uko yakabaye kandi nta kudohoka kuri uwo murimo. Ndabishaka. Urashaka kuzajya urinda inganzo y'ukwemera kugira ngo ihore ari indakemwa n'intageruka, ukurikije uruhererekane ruturuka ku ntumwa rugakomeza kubaho muri kiliziya n'ahantu hose. Ndabishaka. Urashaka kujya uharanira kubaka kiliziya umubiri wa Kristu no gutuma mu bumwe bwayo no kuguma mu bumwe bwayo ufatanije n'abandi bari mu rwego rw'abepiskopi uyobowe n'umusimbura wa Mutagatifu Petero intumwa. Ndabishaka. Urashaka kujya wumvira nta buhemu umusimbura wa Mutagatifu Petero intumwa. Ndabishaka. Urashaka kwitangira imbaga ntagatifu y'Imana nk'umubyeyi ugira impuhwe, maze ukayiteza imbere uyiyobora mu nzira igana umukiro, kandi ufatanyije n'abafasha bawe ari bo abapadiri n'abadiyakoni. Ndabishaka. Urashaka kuzajya wakirana ubwuzu n'impuhwe abakene, abagenzi n'indushyi, ubigirira izina rya Nyagasani. Ndabishaka. Urashaka kuzakurikirana nk'umushumba mwiza intama zazimiye ukazigarura mu gikumba cya Nyagasani. Ndabishaka. Urashaka kujya usenga ubudahwema usabira umuryango mutagatifu ku Mana ishobora byose, ugatunganya ku buryo budahinyuka umurimo w'ubusaserdoti bukuru utorewe. Ndabishaka, kandi Imana izabimfashamo. Imana yagutangiyemo umurimo mwiza izanawukomeze kugeza ku ndunduro. Nyuma y'isezerana ry'uwatorewe kuba umwepiskopi,
imihango irakurikirana kuri ubu buryo. Agiye kurambarara hasi yubitse inda, bikaba ikimenyetso cyo kwakira ingabire ikomeye mu bwiyoroshye. Icyo gihe natwe turaba tuvuga urwunge rw'amasengesho amusabira. Nyuma yaho araza kuramburirwaho ibiganza n'abepiskopi, avugirweho n'isengesho ry'iyeguriramana. Twibutse ko uyu muhango ari wo ntimatima y'iyi mihango turimo, kubera ko nyuma yawo arababaye byuzuye umwepiskopi. Hanyuma harakurikiraho gusigwa amavuta no guhabwa ibimenyetso by'ubwepiskopi. Arasigwa amavuta ya krisima ku mutwe, arahabwa igitabo cy'amavanjiri, arambikwa impeta, arambikwa ingofero, arahabwa inkoni ya gishumba. Bavandimwe nkunda, ni mucyo dutakambira Imana ishobora byose, kugira ngo yo imenya guteganya ibitekerezo y'akamaro igira ubuntu, maze igwize muri iyi ntore ingabire zayo. Mikaire mutagatifu, bamalayika b'Imana batagatifu, bani batisa mutagatifu, Yosefu mutagatifu, Petero na Paulo watagatifu, Imana yo yaguhaye kugira uruhare ku busaseridoti bukuru bwa Kristo, nigusige aya mavuta matagatifu. Imana yo yaguhaye kugira uruhare ku busaseridoti bukuru bwa Kristo, nigusige aya mavuta matagatifu atanga umubavu ndengakamere, maze igusendereze umugisha wayo uguhesha ingabire za Roho Mutagatifu. Akira ivanjiri, uzajye wamamaza ijambo ry'Imana ubutaramirwa bibaho, kandi bitewe n'ishyaka ryo kujijura. Akira impeta, ibi ikimenyetso cy'ubudahemuka, urarangwe no kwemera kuzira igitotsi,
uragire neza kiliziya ntagatifu umwari w'Imana. Akira ingofero uzajye urabagirana iteka ubutungane kugira ngo igihe Kristo umushumba mukuru azigaragariza uzashobore guhabwa ikamba ridacuya ry'ikuzo. Akira inkoni ibe ikimenyetso cy'umurimo w'ubushumba uhawe. Uzajye wita ku bushyo bwose uko bwakabaye nk'uko Roho Mutagatifu abugushyizeho ngo ube umwepiskopi uyobora kiliziya y'Imana. Umwepiskopi mushya arakirwa n'abepiskopi bagenzi be uko yinjiye mu rugaga rw'abepiskopi, kandi arasuhuzwa n'abashyitsi uko byateganyijwe. Abashinzwe protokole baradufasha ndetse n'umuryango we. Nyuma yaho aricara ku nteko ye maze abasaserdoti bakorera ubutumwa muri diyosezi ya Cyangugu bashinzwe twerekane ko tumwemeye kandi tumuyobotse nk'umwepiskopi wacu. Nyuma y'ibyo umwepiskopi mushya ngo ni mbere y'uko dusoza igitambo cy'Ukaristiya araza kugira umwanya wo gutambagira aho umugisha abateraniye hano bose. Hanyuma rero bakunzi bacu nuko umuhango wagenze nyuma yo guhabwa ibirango, nyuma yo gusigwa amavuta, nyuma yo guhabwa inyigisho n'indi byose mwabyiboneye. Igikurikiyeho no gutambagira stade asuhuza abayobozi, abantu mu muryango we n'abandi batandukanye bakamwunama ndetse akabaha n'umugisha. Reka mbashimire ko twabanye, nkomeze no kubashimira ko mukomeje kuba inshuti cyangwa se bamwe mu bagize umuryango mugari wacu wa Neto Lux TV. Mukomeze kugira ibyiza byuzuyemo amahoro y'Imana. Nge ndi Lucky Van Rukundo ku bwa Neto Lux TV.
kera ariko nisiga ahubwo igitambo cya misa bagiye gutura kuko niba uragitura ntigitura arenge nyakiganza muri stade y'akarere ka Rusizi mbahaye ikaze ahagiye kubera umuhango wo guha Umwepiskopi Musenyeri Musha Edouard kugira ngo ni umuhango witabiriwe n'abayobozi bakomeye turaza kubirambura mu nkiko harimo na Mutabazi Minisitiri w'Urubyiruko harimo Guverineri François ndetse n'abatandukanye ikaze rero akiva mu rukundo tukabirambure mu kanya gato cyane